Ntabwo. Yes. Isabel, ni urwo rwego urimo? Mama, muhumura wowe ukareka ubundi. Isabel, Isabel, mwana wanjye, ni urwo rugero uriho? Abo koma. Mama, mama. Kandi ni ukuri kuko nagukunze cyane. Nta kibazo. Murakoze cyane kubinyemerera. Ariko nubwo mbikwemereye, aha nta ribi, wenda tuzareba. Nta kibazo. None se nabatindiye? Oya, nta kibazo, nari ndi kuganira na mami. Yewe, iki cyayi nakizanye. Mwaho uraho? Muraho neza. Nawe wahageze? Mami nyine uramuzanira, none se nyine ko mbona uko usanze nawe yaje nyine. Ntabwo nywa icyayi. Yari yakinyweye. Kare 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 kare, ubwo se bwo kunywa icyayi, ngewe mu ruhande rwanjye baradabagiye, baradamaraye. Nuko. Banyu mwari muri aho? Twari turi aho ngaho, nta kibazo. Ndabibona ni ukuri. Ariko namwe ndabona mumeze neza, ufite umushyitsi. Umushyitsi nyine turabana, uyu ni mawe. Ariko nawe ugira uzansure, kereka ariko aha bakiteza ibyaro se. Nzareba, nzabipanga nyine, nzakubwira. Nta kibazo, nta kibazo. Byoroshye. Ndabona n'amasaha yagiye, kanange rero ko nashyika, dore hariya ndanyura mu ishyamba, ubu ngubu gushyira nshyike mu rugo ni ibibazo. Si imodoka se? Imodoka ze mu byaro ko ubizi yahagera we. Hari n'igihe imvura iba yaguye. Mami rero ko mbe ngiye, uramperekeza. Werekeze, nta kibazo. Sawa mami, tuzabasuhuka. Yego. Umushyitsi mugeze aho ku irembo. Yego. Ado. Mbe umeze ute? Ese kandi byagenze bite? Maze ubundi we ntabyo uzi. Umukecuru agira gutya azimfatiraho. Mama wanjye arakugendera, afashe telefone yanjye arayitwara, ayimarana iminsi 2. Siko nari maze iminsi 2 ntari kuri izo mwana. Mbaza ngo kugira ngo ayime byagenze ute? Byasabwe ko nirirwa mu gikoni ndamutekera, urumva? Ntabwo we ntabwo usiko ndi kunuka imyubatsi, ahubwo se pe ko ngukumbuye ndakubonane. Nshaka ko ndakumva ariko ntabwo wabyumva. Ahubwo ikibazo mana na parufe yashize yose nditeye iyo nkwehe mwuka byarana. Okay, ariko nta bibi, ahubwo se turahurira gute? Nyine we panga ibyo upanga, aho bwumvirisha pe mani, ndumva byanze maze. Serious? Okay, yana bitangiye kwitegura mbimuvugisha. Singo? Ndagukunda cyane. Ibisuko byanjye byanashaje. Nsa nk'uwaninde ubwo ngubwo. Ni karibu. Ko urahari? Biteze? Ni byiza ko dutaha inzugi, biteze? Ni byiza. Mama wariheze? Ese umuntu arakomanga bataza no kugufungura, guhita winjira, uhita wicara mu ntebe cyangwa intebe yawe ihari? Yewe, nari nzi ko wanyumvise, niyo mpamvu. Nyine ngira ngo iyo umuntu akomanze urarindira, bamara guhereza akayi wenda bakaza bakagufungura, niyo mpita muza mwinjira mwicara. Uragenzwa n'iki? Ndi gushaka mama wawe. Umusore kumushakira iki? Gusa ibyo mushakira ni ngombwa ngo mbikubwire ko? Ntusi ubu ngenda ajya kubyutsa mama, ntazi n'umuntu umushaka icyo uwo ari we n'icyo amushakira. Ngende mugwa mu buriri ngo byuke ari kugushaka. Nta kibazo, nyine mubwire ko ndi kumushaka. Mubwire ko ari umushaka se? Mubwire ko ari Flora. Inde? Flora. Ukabona ari umwuka. Mana, urihangana. Bakubazaga ibijyanye n'inzu y'Imana n'ababituranye bari bariya baza kumufasha hano baze bagufasha. Baby, wiriwe? Yewe. Umeze bite? Meze pe, chéri. Ndabona uri kugabura amatisi yawe. Ntabwo ujya utinya ingurube. Nayitinya gute se? Umeze ute se? Ni sawa. Bantu murazoroye? Yego. Urazoroye. Aha. Uretse njye nyikingire nze tuganire. Uzi ukuntu kagira peti? Ubu nyine nanjye mba ndi mu matungo yanjye. Ejo sinari ndi kukubwira se ko mvuye ku muhanda bwije, ngomba kubanza nkayitaho? Ese amakuru yawe? Sha, ni meza. Reka nze nzane agatebe tuganire. Reka tukicara hano se. Reka hoya, aho se, reka ngwino hano, ngwino hano. Akantu turakicara turi babiri. Umva se, Cyangwa? Icara hano sha, icara hano, ngende icara hano. Si unsanze mu rugo se? Aha. Aha. Florentine, biteze? Yewe, ni byiza. Wabiryahise? Yewe, iminsi myinshi, Iminsi myinshi cyane. Amakuru? Amakuru ni meza. Meze neza. Yewe, ndaho. Andi makuru se? Ni meza nyine. Sha, nanjye meze neza, ndashima Imana. Ndabona warabyibushye. Sha, kubyibuha ni ibintu byanjye pe. Njye ntabwo njya nanuka, urabizi kuva na kera. Eh, Mana yanjye, mwebwe mwarahiriwe. Huye sha, nta guhirwa, yego byose tubifashamo no gusenga. None se njyewe byakomeje kwanga. Yego. Bamukomereye nabi. Baravuga buri munsi, ndumva maze kurambirwa. Mbibwira umugabo ntanyumve. Ni uko koko no gusenga amaze no kubirambirwa. Huye sha, ntucike intege mu gusenga. Burya gusenga ibintu byose niho biva. Florentine mwana wa mama, burya uzace bugufi usenge, ujye ubwira umugabo agufashe gusenga, naho mu bukwe wawe ndabizi neza azacururuka, kandi Imana izanaguha n'umwana, ndabizi neza pe. Ubu si yamumpaye, iyampaye Bera izaruta kumuguha koko. Ubu igihe wambwiriye koko maze kumva maze no kurambirwa. Ariko se Florentine, ubundi wari wigera ubiganiriza umugabo wawe ngo basi wumve uko abyumva? Iyo mugabo nyine ndamutinya, ntabwo nabimubwira, akunda. None se umutinyira iki? Gukunda mama wese bivuze ko utamubwira agahinda kawe? Erega umugabo nicyo abereyeho, umusangiza agahinda kawe ubundi akagufasha. Ariko sinzi ukuntu utanyumva. None se ntabwo ntimwasezeranye mu bibi no mu byiza ko muzafashanya? Kuki wumva ko atagufasha agahinda kawe? Ariko aho ntabwo nyumva, njya kumumubwira umutima ukandya, ndamutinya. Ubundi umugabo ukunda mama we biragoye guhita umubwira ngo iki kintu, ngo mama wawe akora iki, biragoye ni ukuri. Sha, ndabyumva biragoye, gusa ngiye kugufasha gusenga Imana, nta kindi nagukorera, ndagufasha gusenga Imana. Gusa nyine nawe mbabarisha uzabyumvisha umugabo wawe. Ndabizi neza ko akunda mama we pe, ariko burya kugira ngo urugo rubeho neza bisaba kubwizanya ukuri, ikikubangamira ukakimubwira, mbese nibyo bidufasha. Ariko ndi no kumva nanarwaye, sinzi ikibazo mfite pe. Birumvikana. Chérie, uko nyine njyewe si ubona ko mba ndi mu rugo ndi kwita ku mirimo se y'amatungo. Uri kuzitaho pe. None se hano ngaho uri kumwe nande? Sha, mushiki wanjye aba ari hano, we tuba turi kumwe inshuro nyinshi. Ya, ni uko nyine turi mu mirimo nyine, ni uko yo mu rugo nyine. Ejo se washyitse ryari? Nashyitse bwije, wandaje amajoro. Reka nkubwire, wandaje amajoro birenze pe. Wese ntabwo bagukubise ngo nk'igishyi cyatara. Bande se bankubita? Sinari kumwe na chéri se? Nubwo bankubita ntabwo. Babarira ese chéri wawe yagutabara? Ariko ntacyo. Ababyeyi. Basi nari nishimye. Niyo bagukubita baza nkagucumbikira, sibyo se? Eh, ntacyo byantwaye. Wabyemera se? Twaye iki? Eh, ahubwo chéri, mfite surprise, reka nze ndaje nkwereke, ntutinde. Ahubwo wowe ntutinde. Sibona icyo agiye kunkoresha. Kanyegereze nanjye ndebe baby. Eh, chéri. Wari utinze maze. Ay, umva, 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 itonde. Shubaza ukore hano. Aya, buretse ntabyo ubonye wa. Baby, wari bakunda. Sinzira, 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 mutungure, sibyo? Baby, mfite amatsiko ari. Sinzira, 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 manura ingofero. Wowe funga amaso. Ah, ko mbona waba undeba se? Ntabwo nkureba, baby. Mbaye phone yawe nkwereke. Baby, ugiye kunkora koza. Buretse, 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 buretse. Okay. Ndishimye. Mana we, baby, urakoze. Akantu si keza? Ni keza ahubwo se, mana. Ndagukunda. Nanjye ndagukunda, chérie. Ndishimye cyane. Ndishimye, urakoze. Eh, sinkukora surprise se? Ya, urakoze. Njyewe Nanjye se uzayinkorera nzabikora. ryari? Nunsura mu rugo. Mbega wowe. Mbese njye nuyinkoreye nagusuye mu rugo, twarawingurira ibiraha. Ay baby, byari biryoshye. Eh. Sha, ariko ukunda ibiraha. Baby, wa munsi wantayemo. Ah. Sha, ndabizi pe, kubaho udafite umwana ni ibintu bigoye, n'ukuntu umwana aryoha. Sha Florentine, Imana izaguhereza umwana pe. Ariko ubu ntabwo uri kumva ikibazo mfite, ni ukuri, ariko ngomba kugishakira igisubizo. Florentine, humura, ndabizi pe, Imana izaguha umwana. Ubu se kuko ntabwo uri kubibona, agahinda kagiye kuzanyica. Sha, ihangane Florentine. Ni ukuri, uriya mubyeyi ambwira nabi bigakabya. Ihangane, kwihangana bitera kunesha. Ihangane, ibi byose biri kukugerageza. Urabizi neza ko na Sara yamaze igihe kimwe nta mwana afite. Ntabwo ari wowe Imana izigirizaho umwana. Ariko ubu kuko nzahera hano ngo ukize umugabo wanjye ko nyina ngira kuriya koko? Uyu ugomba kubimubwira kugira ngo nawe nanabyumve basi. Naho nahera, ni ukuri, ariko byihorere, ngiye gushaka igisubizo cya biriya bintu, nzagishaka kandi nzakibona. Ihangane Florentine, basi ntuzace mu nzira mbi. Niwicira inzira Nzira ntuziye ko. Niwicira inzira Florentine, basi sinzaba nkiri kumwe nawe pe. Ntabwo inzira zose byansaba kugira ngo mbashe kubona umwana nzazikora. Ngayihangane basi, ihangane, ubwo uzambwira nyine uko bizagenda. Ariko Mana, Imana njye yumva gusenga kwanjye koko? Ihangane. Igihe nahereye kuko kuki Imana idashaka kunyumva? Ni iki nakoze koko uburyo Imana yakanga kumpa umwana? Ihangane ni ukuri Florentine, ihangane. Ariko se ubundi kuki uriya mukecuru akubwira nabi cyane ko n'ubu ntabwo byamubaho, ko umuntu wese byamubaho? Ntabwo mbizi pe, ahari, ariko byihorere. Umva, nzashakisha uko nshoboye kose, umwana nzamuha. Cyane, ndabyizeye ko uzamubona pe, ndabyizeye koko. Imana yampaye Bera wanjye, izaguha ibyo kumuguha. Jya wizera gusa, wizere Imana, ndabizi neza ko bizagenda neza. Rero uje hafi ubundi uko waba mu gikari, reka ntumuhaze nze nguherekeze, sibyo? Kandi niba ukomeza kwihangana. Yamufashe no gusenga, ni ukuri. Humura, ndagufasha pe. Reka nze mpindure ubundi nze tugende. Sawa. Sawa. Ariko Imana yampaye umwana koko. Ariko nabyihorere, imipango yanjye ntabwo ishobora kwangirika. Erega njyewe mbandire imari, iyo nafashe igare ryanjye mpagurutse ngiye mu kazi, ubizi se? Ntabwo nataha ntashyuye amafaranga. Ni agaki kandi ukunda? Njyewe nyuma y'ibiraha njye mpesa mpesa mpesa. Erega chéri wanjye, ndagukunda, subizi? Yesu, singukunda? Yes, ndabizi. Turakundana. Ah, okay, ngaho mbwira ikintu. Nkunda kuba ndi kumwe nawe. Urabeshya. Maze turi kumwe mba numva nishimye. Okay, none urare rero. Ndahehe? Urare hano. Hehe? Ehe. Mushiki wawe yavuga ngo iki? Ikibazo se, reka tuje mushiki wanjye se. Ubwo mu rugo nababwira ntibajya bamusura hano se? Nese bajya baza kumusura, bajya barara? Oya, ntabwo barara, ariko ntacyo nacyo urataha wenda gukesha, sibyo? Wenda gukesha ariko. Ariko uramperekeza nangeze mu rugo. Nta kibazo. Bo reka nkwereke, ubu ngiye kubanza nambare, sibyo? Njya utundi tuntu nyine zo gutanga. Amazi se tugenda urangurira hariya haruguru, amwangurira. Nta kibazo. Tuhagera se ko? Nta kibazo, ndaza kukugurira akantu, sibyo? Reka manze njye kwambara, dore usanze ndi mu mirimo ya hano, sibyo? Urabona nyine nambaye byo mu rugo nyine. Akagurube kawe kanatuje. Yatuje, yari ishonje. Nambaye bya hano nyine, tubona si ibikabutura, ibisenge. Wambaye ibikabutura binini biranashanyutse. Ah, ah, genda wabibona se ko dukundana, ubwo wabona ko bishanyutse. Do inyuma cyane. Sawa, ntako shana. Cugira vuba nyine usimerekeze, sibyo? Sawa, ntari. Florentine, Florentine. Karame se, waje? Sha mwana wanjye, wihangana ugatuza, kuko uzi ko agahinda kazakwica, uzanagendanira ko ni ukuri. Oya. Ni ukuri pe. Nabigenza. Sha rero mvuye kwitegura, ngaho ngo nguherekeze. Tugiye guhita tugenda se wasoje? So n'umukobwa wawe yagiye he, ko ntawe ndi kumva ko? Sha yagiye kare pe, yagiye kare, ntabwo nzi ahantu yagiye. Nawe irungu rizakwicira ahangaha. Nta kibazo, tugende nyine mperekeze. Ngaho ngwino tugende. Umunaniro wari unyiciye mama, njya no kwiryamira. Ihangane. Si baby katinze? Baby, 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 iki se bari shu? Chéri. Baby, kuki utanyitaba wowe? Sha nyine na ndi kugira ngo naho sha naho wagira ngo tugiye mu murenge gusezerana kweli. Neza. Ise mbije. Tugende rero. Ewa mbase. Nyamara. Buretse, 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 buretse sha, buretse, buretse, buretse. Jabone narakubwiye ngo naguze rishyashya, naguze umusego mushyashya. Icara, icara. Ku igare ndicara hehe, baby? Ko mwaragize inkweto nazo so umuntu agiye kujya yemera yundangize we. Ah, mama. Ngambwira Florentine. Tugenda uherekeze. Ego, izina rya Yesu. Jesus. Niko byagenze ute? Wabaye iki? Ugeze biteze. Yego Mana yanjye. Isabel, ni wowe cyangwa? Ariko ndumiwe koko. Ngeze terata. Afite yaje.